Nongere mbifurize ibihe byiza cyane, umwaka mushya muhire ku Banyarwanda twese ndetse n'abatari Abanyarwanda, aho muri mu nce zigiye zitandukanye ku isi, haba muri Afurika, Erope, Aziya ndetse na Amerika. Reka mbabwire ngo ubu ngubu tugarutse mu makuru yacu. N'ubundi tugiye kuvuga ku mustar uwo bita Cristiano Ronaldo, wamenyekanye cyane mu mupira w'amaguru, akava ava mu gihugu cya Portugal. Kugeza kuri uyu mwanya, Cristiano Ronaldo yari amaze imyaka irenga 12 abana n'umugore we ariwo bita Georgia. Umugore bita Georgia Rodriguez akaba ari umugore bamaranye igihe kinini cyane. Kugeza kuri uyu mwanya akaba bafitanye abana bagera muri bane. Hanyuma uyu muryango wari umaze igihe kinini ubana, ariko noneho wafashe umugambi wo kuba babishyira mu mategeko cyangwa se kubishyira imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo ni ubukwe bugomba kuba muri uku kwa mbere k'umwaka wa 2010, umwaka wa 2026, aho Georgia Rodriguez yatangaje ko aho bigeze noneho agomba kwibaruka cyangwa se agomba gusezerana n'umugabo we ari we Cristiano Ronaldo. Avuga ati: "Kugeza kuri uyu mwanya nifuriza cyangwa se nishimira urukundo rwanjye na Cristiano Ronaldo. Ni umugabo wambereye icyitegererezo mu buzima bwanjye bwose, ni umugabo wambaye hafi mu bibi no mu byiza, ni umugabo wanyeretse ko ankunda nta kindi kintu agendeyeho. Ariko noneho dufashe umugambi wo kuba twabishyira imbere y'Imana." Ni ukuvuga ngo icyo gikorwa ahantu cyateganyijwe kubera ni ihuriro rizabera ahantu rifite agaciro kanini cyane, kuko riri hafi ya kilometero 1.5 gusa uvuye mu bitaro by'umujyi aho yavukiye uwo ngo Georgia Rodriguez, ndetse hakaba kandi hafi ya kilometero 3 uvuye ku nzu y'ikipe imwe yakiniyemo ariwe Cristiano akiri umwana, ikipe ngo Nacional da Madeira. Ni ukuvuga ngo ni ikipe yitwaga Nacional da Madeira, akaba ari mu kirimi cy'Igiportigale. Ni ukuvuga ngo iri huriro rikomeye cyane hagenewe abo aho byose byatangiriye kuba hafi y'aho yavukiye n'ikipe yamufashije gukura mu mupira w'amaguru, birashobora kuba ishobora kuba yaramwujuje umunezero nk'uko umwaka wose ukora ingendo. Ese ni ikintu yigeze kuvuga cyangwa ni wowe ubwawe wabonye iyo migereka? Ni ukuvuga ngo ibyo ayo ni amagambo yabazwaga Georgia Rodriguez. Georgia Rodriguez rero, ni ukuvuga ngo yatangaje ko iyi misango cyangwa se ubukwe bwabo buzabera hafi y'ahantu Cristiano Ronaldo y'ikipe yabanjirijemo cyangwa se yakuriyemo, kandi hakaba na hafi y'aho urukundo rwabo rwatangiriye nyine, aho bahuriye. Uramubona Georgia Rodriguez. Hanyuma noneho ikindi kintu gitangaje, urabona ko nibwo yabashije kumwambika impeta noneho ya diyama. Iyo mpeta ifite agaciro ka miliyoni 2 z'amadolari, mon cher ami. Iyo mpeta yambitse umugore we, murababona, iyo ni famille ye nyine. Urabona umwana wabo w'imfura, uwo w'umuhungu, mukabona na buriya bwana bubiri bw'ubukobwa ndetse na kariya k'agahungu. Bakaba bafitanye abana bagera muri bane kugeza kuri uyu munsi. Ariko noneho Georgia Rodriguez yavuze ati: "Noneho umukunzi wanjye, reka ibintu tubishyire imbere y'Imana, ibihe umugisha." Ni iby'agaciro rero. Ubwo bukwe burateganywa mu kwezi kwa mbere k'umwaka wa 2027. Ni ukuvuga ngo andi magambo agaragaza uko we na Georgia babanye ni agahinda ko kubura umwana wabo mu mwaka wa 2022. Hari umwana babyaye nyine aza kwitaba Imana ataraba mukuru. Ni ukuvuga ngo umupira w'amaguru yavuze kuri Pierre ati: "Numva ko dukomeza gushyigikirana buri gihe." Ni ukuvuga ngo Pierre ni umukinnyi nawe wo muri model wa Cristiano Ronaldo. Ayo ni amagambo rero yamutangajeho. Umuryango wabo wamaze igihe kinini muri relationship kuva mu mwaka wa 2016, kandi bafite abakobwa babiri, Alana w'imyaka 7 na Bella w'imyaka 2. Ni kandi nyirabukwe w'abana be batatu. Nawe yagize ati, yaravuze ati: "Umuryango wanjye cyangwa se abana banjye nishimiye ko bagiye gusezerana, kubera ko ni abantu banjye cyane, ni inshuti zanjye, uretse no kuba." wenda ari abana banjye, ariko ni inshuti zanjye cyane." Uwo nguwo ni mama wa Cristiano wabashije kuba yabitangaza, abitangariza ikinyamakuru kimwe cya hariya muri Portugal. Yishimiye rero, cyangwa se bigaragara ko afite umunezero wo kuba abana be, cyangwa se umuhungu we Cristiano n'umukazana we Georgia Rodriguez bagiye kuba basezerana imbere y'Imana. Reka tubifurize rero urugo ruhire. Ariko noneho ikitangaje ni uko bigaragara, ibaze kuba abana babo bibyariye bazataha ubukwe. Ni ibintu bidakunda kubaho, ariko ni ibintu nanone byiza cyane. Ibaze kuba wicaye hariya ukabona umwana wawe aje kuguha kado, cyangwa se umwana wawe niba ufite icyo ashinzwe mu bukwe bwawe. Urumva ko ni irindi shema, ni ibindi bintu byiza cyane, n'ibindi rero natwe dushobora kwigiraho nk'abirabura. Kuba washakana n'umuntu ntabwo bivuze ko aribwo mukundana. Ushobora kubana n'umuntu, ariko noneho mu rwego rwo kugira ngo mutesitingane, murebe niba muzabana, mugahuza, bikageraho noneho mugafata imyanzuro ku buryo musezerana imbere y'Imana n'imbere y'amategeko, n'abantu mukabatumira bakabasha kuba bakwishimira ubukwe bwanyu. Rero reka tubashimire mwese mwari mudukurikiye. Iyi ni Black TV. Ikindi nagusaba rero, cyangwa se ikindi nagushishikariza, kora subscribe kugira ngo amakuru yimbitse ajya kugeraho 5 kuri 5. Amahoro y'Imana akomeza kubana namwe, Nyagasani akomeza abarinde. Bonjour.